Ibigeragezo siherezo ry'ubuzima, ibigeragezo siherezo ry'ubuzima, ibigeragezo ubona, ibigeragezo uhura nabyo, ibigeragezo uko byaba bisa kose, ntabwo ari iherezo ry'ubuzima, ntabwo ari iherezo, kandi ntawe utageragezwa. Pawulo yarabivuze ngo hamwe n'ibitugerageza, ngo ntawageragezwa ikigeragezo kitari rusange mu bantu. Ariko aravuga ngo ariko hamwe n'ibitugerageza ngo Imana izaducira icanzu. Rwose ikigeragezo cyose gifite icanzu cyo gusohoka. Ikigeragezo, ibigeragezo ntabwo ari iherezo. Wawundi yaririmbye gute Mana yanjye? Nibyigihe gitoya ntibihoraho, ntibigatume uteshuka ngureke Imana, Mana idahemuka yo yizera. Rwose reka nsome itangiriro 26:12, nishaka ndasoma harehare. Tangiriro 26:12. Aravuga ngo Isaka abiba muri icyo gihugu, muri uwo mwaka yeza ibirutaho inshuro 100. Uwiteka muha umugisha. Uwo mugabo aba umukire, agenda arushaho, agezaho yabereye umukire cyane. Yari afite imikumbi n'amasho n'abagaragu benshi, atera Abafilisitiya ishari. Iteka Imana igiriye neza umuntu, Abanyeshari barahaguruka. Abanyeshari ntako wakoraho badahagurutse, ntako wagira. Abanyeshari kandi mukabagaye, ishari naryo ni impano y'ubushitani, kaba Imana yahaye impano z'urukundo. Abo nyine bazahaguruka igihe Imana igiriye neza abantu bayo. Yari afite imikumbi n'amashona bagaragu be benshi, atera Abafilisitiya ishari. Amariba yose abagaragu base bafukuye, Aburahamu se akiriho, Abafilisitiya bari barayasibishije ibitaka. Abimeleki abwira Isaka ati genda utuvemo kuko uturuta cyane. Umuntu umwe ni gutaruta igihugu cyose. Isaka vayo abamba amahema ye mu gikombe cy'Igerari, aturayo. Isaka asibura amariba bafukuye, Aburahamu se akiriho kuko Abafilisitiya bari barayasibye. Aburahamu amaze gupfa, ayita amazina se yayise. Abagaragu ba Isaka bafukura muri icyo gikombe, babonamo iriba ry'amazi adudubiza. Ndasengera banyumva n'abangurikira ngo amariba yari yarasibye yongera Imana yasibure mu izina ryande rya Yesu Kristo. Amariba yari yarasibye, Imana yongera yasibure iwanyu, mugira amariba atemba ababeshaho. Abashumba b'Igerari batonganira ayo mariba, bakazitereyemo ntibabura. Abagome n'abanzi ntibabura kumenya ko ibyiza byabayeho. Ugira wegura umutwe bagahaguruka, ibyiza bigira ngo bitangire nabo bakitambika, kuko badafukura yabo.
ntabyo bazi ahubwo bazi guhangana. Batina yacu Isaka yita iryo riba Eseki kuko bamugishije impaka, riba iriba ry'impaka, aryisi riba ry'impaka, kubera ko rihagurukisha abanzi rigahinduka intonganyi, rikazamo intonganyi, rikazamo intonganyi, aryita iriba, iriba ry'impaka. Eseki barongera bafukura irindi riba naryo bararitonganira. Naryo bararitonganira, aryita Sitina, avayo afukura irindi riba. Okay. Reka turebe iriba rya gatatu. Ni rya kabiri bararitongana nta kibazo. Nimba irya mbere ryawe ryaratonganiwe, rya kabiri nta kibazo. Komeza gusura cyafite. Igikuru ufite uwaguhamagaye. Cya kabiri ufite ukubereye maso. Ufite uwaguhaye iyo favor. Igihambaye burya no kugira favor y'Imana ikabikuriho. Iyo ni yituma byemera. Agiye ha gatatu bongera gufukura irindi riba. Naryo bararitonganira, aryita Sitina. Urumva nawe rya kabiri naryo. Avayo afukura irindi riba ryo. Ryo ntibaritonganira. Aryita Rehoboti. Aravuga ati none Uwiteka adushize ahagutse, na tuzororokera muri iki gihugu. Hageze ku muntu wese agira gakondo yo kororokeramo, gakondo yawe yo kubamo, yo kororokeramo, kugwiriramo, yo gutungiramo, yo gusaziramo. Rwose imyaka yuruze rero rwo gufukura mariba gasiba, iyo myaka ishirwe hiherezo mu izina rya Yesu. Takindi turi mugoroba gusa ubuhanuzi, ntakindi. Kandi nuko kose nuko Imana ivuga. Rehoboti ngo yigereho ya gatatu, aravuga ati mwaramenyereye no kunyurira, no kunyiruka inyuma, no kundwanya, ishari ryanyu, ubugome bwanyu, reka yabiri nyabasigire. Rwose hari igihe kigera rwose amariba wafukuye ukayasiga, ukayasigira abashumba bigera, ukayaterera abashumba bigera, Imana ikagushira ha, ikagutwara hagutse. Se bazarimba gute adushiza hakwiye kata basa kubesho kose abushira hejuru iri bisi ya ima yeza avayo arazamuka ajya i Berisheba. Uwiteka amubonekera, aramubonekera iryo joro, aramubwira ati ndi Imana ya so Aburahamu, tutinye kuko uri kumwe nanjye, kandi nzaguha umugisha ngwize urubyaro rwawe. Ngiriye umugaragu wanjye Aburahamu. Yani ndacibuka icyo nabavuzeho kera, kubera icyo nabavuzeho kera
nubwo bazabarwanya bazabamaraho, nubwo bazabarwanya bazasiba amariba yanyu, nzabafukurira yandi kugeza ubwo muzagira amariba batabasha gusiba. Gusiba. Ngoro rugendo rw'ibigeragezo we ruratangiye. Ruratangiye rwose. Ninde mububaha Imana, ninde mubizera Imana utarahuye n'ibigeragezo? Ngabe yaragerageje. Nico gituma navuze ngo ibigeragezo siherezo ry'ubuzima. Siherezo ry'ubuzima bwa. Nimbuha inyura mu bikomeye. Nimba umaze imyaka unyura mu bikomeye. Nimba waranzwe uhigwa. Nimba warambuwe iby'agaciro wari ufite. Ngo ufite iyi nguru nziza, nubwo abashumba bigerari babyivanzemo. Ishobora byose ifite icyo yakuvuzeho. Igihagazeho kugira ngo izagisohoze. Iraguherekeje, iragushoreye kuba ugihagaze ukiriho. Kimenyetso cyiza cyo kugirirwa neza, Uwiteka aracyahari. Ushobora gutakaza byose ariko ugasigaza isezerano. Ushobora gutakaza bose ariko ugasigara n'ijwi ry'Uwiteka wakuvuzeho. Iryo rirahagije kuzakuremera yandi mariba. Tuzahera mu ntica ntikize. Tuzahera mu busa busa. Tuzahera mu bidafatika. Tuzahera mu bitariho. Imana iriho ngo ireme ibitariho. Imana iriho ngo ihindurire amateka batayagira. Imana iriho ngo izamura bari hasi. N'ikibereye Imana. Imbaraga zayizigirira kugira ngo izamura baciye bugufi. Imbaraga zayizigirira kugira ngo ikomeze abadakomeye. Imbaraga zayo zifite kugira ngo ihe izina batarigira. Kubera iki? N'Imana irema, si Imana itira, si n'Imana isaba, si n'Imana inyura ahandi henshi mu mabiro ngo ikomange kugira ngo igirire neza abantu. Igihe cyawe iyo kigeze iragukomeza, irakuzamura. Ibanga nirimupfa kuba wizeye. Icya kabiri, uzige kubaho wiyaturaho kukomeye. Kandi Imana wize izakugeza hakomeye. Rwose. Aburahamu ari kugenda kugeza ubwo Ise yapfuye, amasezerano amwe atarasohora. Ariko Imana nzayakomezanya n'abahungu bawe. Nabivuganye n'abahungu, nzayakomereza kuri bo. Kugira gusa ngo ntabeshe Aburahamu ibyo yagiye bitaraba bimwe. Abo yabyaye bazabibone. Rwose bizabasohoreho. Ni ku Imana igikorita. Hari amasezerano y'igihugu, hakaba n'amasezerano y'umuryango, hakaba n'amasezerano y'urugo. Rwose hari ibyo Imana buriye yavuze iwacu mu muryango wanjye. Ikabivuga kuri ba data, bimwe bakasaza bitababayeho bikaba ku bana babo, ibindi natwe tugasaza bitatubayeho bikaba ku bana bacu. Ariko yarabivuze ku muryango. Hakaba n'ibindi rero ivuga ku muntu mu izina n'umutwe we. Ntugacogore kwizera cyangwa ngo utege ubwoba n'ibyo wumva n'ibyo ubona. Ni ntambara uhayurana. Ibigaragaza ubundi biza kugira gute? Ni ibintu bibiri. Ibigeragezo iyo bije iteka, biza kugira ngo bikoroganishe umuntu n'Imana. Icya kabiri, ibigeragezo biza kugira ngo umuntu yiyoberwe, agera ahantu arwana n'ibyo atari kurwana nabyo. Nicyo gituma uzarebe benshi yagize ikibazo, agahura n'ibibazo bigaturuka ku tuntu cyangwa ku bantu. Igerageza gucanganya ikisha imbaraga z'umwijima, ukiyoberwa ugatangira kurwana n'ibyo utari kurwana nabyo. Ndetse yanagushobora cyane, ikagezaho irwanisha wowe na wowe. Ukarwana n'ibitekerezo byawe, ukarwana n'amasezerano yawe, ukarwana n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Wewe ukawufurena, ukawufunga, ukayibwira ko bitagishobotse.
ibyanje byararangiye naba ngiherahe twabiherahe twa gute imana ndikeneye kugira ibyo ifatiraho ngari ibikora ihera mu busa isi yayiremye mu busa nibiyiriho byavuye mu busa mu bitagaragara ubwo busa bwawe uko nyine uri gucyo ni wowe ushaka gukoreraho nta kindi keneye nayiza kwirema ntacyo yahagazeho nawe yakuremye nta kiriho habe no kugukomeza ntikeneye izindi imbaraga izahera kuzayo gusa nimari kugira icyo ushaka kugira ninde mubera utaragerageje nta uriho ariko si bigaragazo byatumye batagera aho Imana yashatse ko bagera hari uwo se ibigaragazo byatumye atagera ku mugambi w'Imana no ku masezerano Imana yavuze ntawe ni ukuri ntawe rwose ntawe pepepepe iki gitabo kirimo Aburahamu kirimo Isaka umuhungu we kirimo Yakobo kirimo Yosefu abagabo bakomeye ariko bahuye n'ibigeragezo bikomeye imyaka y'uruzerero barazerereye nk'uku na benshi bameze hari abantu babayeho mu ruzerero ubaho udashaka uba mu byo udakunda uba hamwe waba utarafatisha ukabura havuye ukajya ahandi uratangira hamwe bikanguka bugiye ahandi warimutse imijyi warayimaze karitiye zarashize wimuka none neza uraze imyaka y'uruzerero reka nkubwire ngo imyaka y'uruzerero igira iherezo igira hitarenga igira hitarenga rwose twazaga turirimba igiswahili kera ngo Mungu si mtu ili aseme uongo si mwanadamu ili ajute ahadi za Mungu zinasimama imara ukiaminiwe utaziona Mungu si mtu ili aseme uongo si mwanadamu ili ajute bingu na inchi vyote vitapi nelala Mungu we tadumu milele ahadi za Mungu zinasimama imara ukiamini utaziona siko twarimbaga muri korari si mwanadamu ili ajute wala aseme uongo akisema ndiyo ni ndiyo yego ni yego yes ni yes kuriwe ntibihinduka ntibivuguruzwa nuko ijambo rye ni amina ntakirihindura nimba hari icyo yakuvuze gusa isezerano riragerageza ndugu yangu isezerano riragerageza isezerano ry'Imana diricibwe inzira ndetse ntanuwarigere inama nduzi inzira yona yini newe numva yaciye he yaciye muhengeri kuzimu munda yorofi iyo nzira yanyuzemo ifi yamize yona ari mu isezerano ry'Imana ibura amahoro igira gute ifi yamize yona ari mu isezerano ry'Imana ibura amahoro reka gucikintegereka no kwiheba no kurambirwa n'imitsiyo kubabazwa mu gihe bavuga ko bitagishobotse ubwo ni Imana ivuga Imana ndihutira
tina chererwa ikora kumanya wayo igasubiza hage. Rugos isezera urarwimukana uraribungana uracumbikana naryo rugos na nindes Aburahamu myaka y'uruzerero we ariko isezerana karijyana we yabanje uruzerera ta Isaka kamugendana muri we ntawuriho akagendana Yesu muri we kandi Yesu atarabaho uruzerero yagiye rwari rurimo Isaka rwari rurimo Yakobo kugeza kuri Yesu bari batekeye mu mugambi w'Imana uri muri Aburahamu ariko yarabazengurukanaga mu myaka y'uruzerero sitangaza uruzerero rurimo nubwo rurimo urufitemo amasezerano akomeye ari urushimbaraga cya kabiri uraruzererana mw'abanyembaraga bakurimo kuko mu bawe ntuzaba ikizabavamo barimo ba Isaka basabyara bangana n'inyenyeri barimo ba Yakobo bazahinduka Isiraeli barimo ba Yesu bazahinduka umugisha w'amahanga rya sezerano yahawe mu itangiriro 12 riba rirasohoye rivuga ngo muri wowe nimwe amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha murinde muri Aburahamu ariko umugisha w'amahanga waruvuzwe ni Kristo uzaba umugisha w'amahanga uruzerero ndi rukubuza kuzakomera kandi uruzerero ndi rukuraho icyo Imana yakuvuzeho na Yesu yarazerere Mose yakorewe igitangaza Mose avukiye mu nzu bamuhishe mu rutara munsi y'umuriro aho abandi bataryama kubera imyaka y'ibigeragezo periode y'ibigeragezo ngo bamuce umutwe birananiranye mu rutara arahavuye Moise gihangangauriya wari mu isezerano baramujyanye mu rufunzo bamutayeyo ahishwe mu rufunzo araye mu mazi araye mu gishanga akimazemo iminsi arariyo imbeho iki amazi inyamaswa ibikiwe ariko nticyakuye isezerano yari afite uruzerero ntirwakura isezerano hanyuma icyakurikiye niki ngahara hakuwe nono arafashwe mpiri afashwe n'umukuru w'abagome afashwe n'umukuru w'abanzi b'abayuda ariwe farao umukobwa wa farao aramutwaye agiye kwa farao nono mu birindiro by'ubugome arererwa mu nda y'ubugome ariko Imana naho irahamurindira hari ahantu watuye ari mu birindiro by'ubugome n'abagome hari aho waharaye hari aho wahatuye hari aho mana yanjye hari ibyo wahaririye hari ibyo wahaherewe ariko uracyariho nduguyanga uracyariho Mose yarahererewe Mose yarahaririye Mose yarahagabuririwe mana yanjye uzi kugaburirwa ibiryo by'iwabo w'ubugome kugaburirwa ibiryo by'iwabo w'abanzi kandi impamvu y'abanzi impamvu y'urwango n'ubwanzi ishingiye ko ari wowe wabayeho buriya kwanga kw'abana b'Abayuda ngo bicwe byari bivuye ku mpamvu imwe gusa shitani yari tageti yuko Mose yicwa kuko niwe wari ufite isezerano ryo kuzarokora Abisirayeli igitangaza uwahigwaga kurusha abandi arafatwa ariko igitanga arererwa iwabo w'abanzi agaburirwa n'abanzi arari iwabo w'abanzi bamukorera ibyo bashaka byose umugambi w'Imana n'isezerano ry'Imana rimurindira ndani mu banzi ibiryo byabarabirya amazi yabarayoga acungiwe iwabo ntarwinyagamburiro ariko isezerano riramutwikira bayoberwa umwanzi bahigaga uwariwe kandi uwo bashakaga yari uwo
igihe cya Herode yishe impinja zose kugeza ku myaka ibiri ari Yesu wenyine ashakaga muri Egiputa bishe impinja zose z'Abayudi zapfuye uwashakishwaga yari Mose ariko Mose isezerano riramurinda ariko rimunyuza mu bigeragezo riragerageza naryo kubera ku isezerano ubundi ku muntu rigaragara nk'inyenyeri kuri inyenyeri igaragara niko riba rimeze ku muntu isi y'umwijima iraribona igasara ikavuga ati twahera he twabigenza gute ducukuri iyihe myobo kugeza iriya nyenyeri tuyihanuye inkuru ngufitiye niyihe nimba inyenyeri ya Yesu itarahanu inyenyeri ya Mose ikaba itarahanu niyawe ntacyo izaba mu izina rya Yesu kubera iki ahiziritse haragoye ahiziritse ni kure ahizirikiye ni nguko kwaya amashanyarazi ari kwaka hejuru yanjye araka neza pe arasa neza ni nk'inyenyeri ariko igitangaza urumuri ruhe rutuma yaka saha ruri sino muri no nzu pe sinaha hanza ha sino kuri aya mapoto uru rumuri rurava kure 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 iyo kuri baraje nuwambaza ngo baraje y'amashanyarazi twatsa hanibahe sin hape sinzi nimba ari burasirazuba cyangwa nimba ari burengera ntabyo nzi rwose kuko iyo twatsa sinzi yaturu nge nyabonera hano gusa ari uko mfyonze hariya kuki kuri mire nkaje gufyonda hariya ngo natse ni hariya nimbonera ibindi ndumbaza aha ningu wakwibesha rero ngiye guhanura turiya tuntu ngo ntumenagure nduhanure nkunde amashanyarazi nyamareho mba nikojeje ubusa kuko simba nyamaze umuzi wahaturuka ntaho nzi sinana hashobora aha we bakubona nka interrupteri bareba hariya bakanda kande bashomore bakubitagure bayimene bagire gute benuko ari kurumurirwa ruturuka kure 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 hatazwi keretse ibanga ryarwo uzi ibanga ryawe numwe n'Imana yakuremye yonyine ndavuze ngo haleluya iyakuremye yonyine niyizi ibanga ry'ubuzima bwawe ibindi barahonda ubusa aha hafi sihuri bakurebera hafi ariko nyamara ubuzima buri kure Mungu yaririmbye gute ariko mana icyo ngukundira nuko utameze nkaba shyize ibanga ryanjye nawe kure y'amaso y'abantu ariko mana icyo ngukundira we nuko utameze nkaba Davuze ngo haleluya haleluya Mose baramurera baramugaburiye bakarongera ibyo barongera bikina bike igitangaza Imana izikujijisha bibesha ko bamufite ariko batazi ko password y'ubuzima bwe ibanga umubare w'ibanga ugize ubuzima bwe no kuzakomera kwe ucometse ahantu ho mwijuru imbere y'Imana isumba byose ibyo wakora ni ubusa umuhungu azakura umuhungu azazamuka uruzerera zaruvamo ego igihe kirageze ngo uwarabahunze aragiye iyo agiye arahageze ahagiriye ibindi ahuye n'ibindi bikomeye aragarutse agaruka ari Mose wambaye imbaraga nono zidasanzwe z'ubumana zitari za Egiputa baza gutungurwa n'umuhungu bareze kandi bazi ko ari uwo bari bashoboye ariwe nonuje kubabera igitangaza no kubananira ahubwo no kuribera kubohora ubwoko bw'Abisirayeli iwanyu bakwita umukene iwanyu barakugaya iwanyu bagushyira hasi bagira gute si igitangaza k'imyaka izaza uzatunga benshi uzafasha benshi bitewe n'uko Imana ni kwimeze ireba ibanga ryicaye gushizemo gusa
ibigeragezo si herezo ry'ubuzima bwawe. Ubuzima burakomeje. Gusa yuririmba buri munsi uvuge ngo ubuzima, ubuzima, ubuzima burakomeje. Burakomeje rwose. Sezerano riragerageza. Mungu si mutu ili aseme uongo, si mwanadamu ili ajute. Isezerano riramugerageza we. Riramugerageza Yosefu. Ari benshi mwibaza ngo none se ku Imana yamvuzeho. None se ku Imana hari umugambi mfite kubera ikibi mbona. Mbere yo gukomera habanza gukubitika. Ibyo nabyo ugomba kubiza. Mbere yo gukomera habanza gukubitika. Nimba unyura mu masekusa akomeye gukubitika ku buzima, izo ni imbaraga zigutegurira gukomera kwejo. Izo ni imbaraga, ni ibanga ry'imbaraga zigutegura gukomera kwejo. Yosefu yakuze ari umwana muto, ubi nyuma yaje ngo sashaje ngo amukunda kurusha abandi bose, ngo kubera ari akana kaje mu zabukuru ashaje, akadodera n'umwenda utagira abandi. Ariko ibyo byonyine byahise bitangira kumuteza ikibazo kuri bene se bamwibazaho. Ariko igitangaza, abanyamasezerano imwe na imwe bigirira imiterere yabo nayo irukwayo. Niko kana kakuze kadasa na bene se muri comportement n'ibindi. Barabesha ntikabesha, barariganya ntikariganya, ibyo barimo byose kabivuga byose ku mugaragaro. Kubera ururimi ni umuco w'ubumana karimo, karakta y'ubumana karimo, ituma kakanda kagomba gukomera, kakazaba igisubizo ku muryango cyangwa se no kuri Isirayeli yose. Ariko yahuye n'ibigeragezo. Ariko se ngubwire nshuti, ibigeragezo se byabaye iherezo y'ubuzima bwe? Ibigeragezo ntabwo ari iherezo ry'ubuzima. Ngo bagira Imana babona karabage muri yari se wavuze, genda ugemurire bene so. Iyo bari baragiriye bashira ibiryo arabitwara, tabagezemo ngo bamubone ati karosaraje, kuko yagiraga n'impano y'inzozi, yararotaga pe karota impano z'ubuhanuzi zitari z'imiruho. Akabona umubuhagaze indi cumi num ikawikubita imbere, inyenyeri ihagaze indi zose zikubita hasi, kwezi n'izuba nabyo bikikubita hasi. Kwezi n'izuba byara ababyayibe, inyenyeri bari bene se, abona bose bikubita imbere ye bamuramya bamwunamira. Akabivuga bivuze bitera ibibazo. Mve nkubwire niki, nimba uri umunyamasezerano ufite amasezerano adasanzwe, vuga make ayandu yabike, kuko no kuyavuga nabyo cyane ubibwira batari bo, byongera vitesi y'intambara zari zikuriyo, bituma bakurwanya bazamuka bakanakurwanya hakiri kare. Abivuze gusa bahise bahera aho ngaho ngo bamubona basanze mu mashamba, ata singaka karaje tukicira ahangaha, erega umwana warafatagiye kwica mwene se. Ishari ntukagira ikibazo n'ugirirwa ishari nabo nabuzi, nabo mukomoka hamwe, nabo muvukana, nabo mwiganye, nabo wahaye akazi, nabo wagiriye neza, ntibikagutere ikibazo. Uzaguma uri wowe, wa wundi wabagiriye neza azaguma ari we, ntugahindurwe nabo. Hari abantu iyo abandi babahindutse nawe bahita bamuhindura. Icyo nicyo Satani yashakaga ngo use nabo. Nimba barakugomeye bakakurakarira, nawe ubiture kurakara no kubagomera. Nicyo Satani yashakaga, nubwo ibindi wabigumana.
ariko abana b'Imana bahagaze neza muri karakita z'ubwami kurya yabaruse nyine akagumanira arayigumana niyo bamuhemukiye nta bugome nta biki Yosefu bara musha kumwica bahamba mucobo bakurayo babonya abamugura ati basi duhabwe n'amafaranga tuzarye turi ibyo yagemuye ejo tuzarye iki tumugurishe baragurisha deja kumugurisha bibaye escalier iriyongere yakabiri mucobo biravuga ngo ujya kuzamuka abanza kumanuka uwamanutse niwe wazamutse cyane akajya hejuru y'amajuru babanje kumumanura epfo mu rwobo hanyuma ubundi mu rwobo iyo bacukuye kubarubwira ngo fondasiyo bikomeye nawe bamuremera fondasiyo kumumanura hanyuma biranze arasamutse baramugurishije esikariye ya kabiri yo kwisanga Egiputa Egiputa niyo hari ubutegetsi Egiputa niyo hari igihugu gikomeye Egiputa niyo hari ekonomi aho agomba gukomerera kangana n'abagabo bakomeye mu isi baramutwaye baramugurishije aragiye hanyuma arahabaye ibigeragezo bimusanzeyo ariko byari byo kugira ngo aje muri esikari ya gatatu bamukure kwa Potifari mu gikoni bamutware muri prison prison no ibe esikari ya nyuma yo gusimba akisanga kuri esikari ya nyuma y'icubahiro gikomeye yani urangije ibyiciro byose byo gusuzugurwa no gutukwa ngahe ndebera mucobo mu gikoni muri gereza muri prison escalier zose z'ibisuzuguriro no guhemukirwa urazirangije hasigaye rero escalier ya nyuma iza kuba ya nyuma ni yande ni ya data ushobora byose ni ugira ijambo rya nyuma rya nyuma bazi ngo baraguhejeje bazi ngo byarangiye ibyawe ntakigenda ni ufata ijambo rya nyuma kavuga ngo ke ibisuzuguriro no guhamba kwanyu n'imitego yanyu n'imyuka ntako mutagize ahasigaye ijambo rya nyuma ni rya nyiri ijambo nyine amuvugaho nawe ava muri prison yinjira presidence afata ministeri enye mu ministeri ufata ubu za ministeri zine icyarimwe umutima w'abakiranutsi udahinduka bene nyine inzara ntibakubise n'uwabagemurira gasuwo bagurishije hanyuma inzara yarateye ibintu akora iki baza guhaha ngo bashike muri Egiputa basanga ugaburira isi yose wamenye guhunika no gutunga Egiputa baje guhaha bamuguyeho arabamenya umunsi bamumenya babuze iyo banyikira barumirwa baragagara izuba rifu baratitira izuba rifu arababwira ngo ya ntimwitonganye ntimwitotombe mu kirundi bibiliya nivuga ngo ntimutaneho ibirake ntimutaneho imyikomo ngo nimwe mwankoze ibyo nabaye simwe n'Imana nyiri ijambo kugira ngo ibyo yamvuzeho bibonaho bisohorere yanzanye muri Egiputa ngo inkomeze nanjye nzabona uko mbaramira muticwa n'inzara hanyuma nzabakomeze namwe mukome ntimwigirire ibibazo niko bimeze ibigerageza si iherezo ry'ubuzima iyaba byariko Yosefu aba yararangiye ariko yakomeye kurusha abamwanga yabayeho neza kurusha abamurwanyije hanyuma baza kubaho neza ari wibabeshejeho neza Imana ni gukomeza Imana niyibuka ibyo yakuvuzeho Imana ni sohoza ariya masezerano tukagirire nabi bariya baguhemukiye tukabate tukabange uzibuke ko Imana yabikorewe kugira ngo uzabiture neza bibatere guhimbaza data wo mu ijuru destine yanyu n'iherezo ryanyu yose rizaba iryo kuramya Imana wewe uyiramye uyishimira gusohoza amasezerano
nabo bayiramye bayishimira wowe yaremye kubgabo. Iyo utabikoze bazapfa batayishimye kuko wari imbarutso yuko bayimenya ni wowe. Kuko wewe ho wari warashiriwe kuzayimenyera ku masezerano y'ibyo yagusezeraniye. Niko byubatse, niko byubatse. Bigaragaza ntabwo ari herezo, ntabwo ari herezo rwose, ntabwo ari herezo. Yosefu yabivuyemo, Mose yarahavuye, Isaka yarahavuye agera ku iriba rye ryuzuye, Rehoboti ayigeraho. Ariko yari yarishuye, yaravuga ati ibi nzabiva mu nte. Ariko Rehoboti yari imutegereje. Ndakubwiza ukuri, Rehoboti yawe nta wundi wayivomaho, Rehoboti yawe nta wundi uzayinywaho, Rehoboti yawe iragutegereje. Nu warukiri muri faze ya Sitina na Eseki, amariba y'intonganyi gutangira gushinga bigafa, gutangira kubizamuka bakabikwambura, gutangira gukora bakagukuramo, gutangira kugira gute bakabikwirukanamo, gutangira guhaguruka ngaho uricajwe. Rehoboti ntawe uzakwicaza, Rehoboti ntawe uzagusubiza inyuma. Niriba ryawe uzivomera wowe, ryafukuwe n'ukuboko k'Uwiteka Imana ishobora byose. Aho abashumba bigerari badashobora kugera, aho Imana izaha kugeza mu izina rya Yesu. Amasezerano y'Imana yacu ntabwo ahinduka, ntanaburizwamo. Iya yatanze ihora ihagaze, amasezerano we y'Imana yacu ntabwo ahinduka, ntanaburizwamo. Iya yatanze ihora ihagaze, iya yatanze ihora ihagaze, iya we, iya yatanze wibuke Yosefu ibyo yabwiwe byarasohoye, nubwo haciyemo kwa Potifari ntibyamujije. Wibuke Yosefu we ibyo yabwiwe byarasohoye, nubwo haciyemo kwa Potifari ntibyamujije, kwa Potifari ntibyamujije, kwa Potifari ntibyamujije. Umva we uvuga konta sezerano we ufite, kandi mani vuga kuzaba umutwa atari umurizo. Umva we uvuga konta sezerano we ufite, kandi mani vuga we kuzaba umutwa atari umurizo, kuzaba umutwa atari umurizo, kuzaba umutwa. Iya yatanze ihora ihagaze, iya yatanze ihora ihagaze, iya we, iya yatanze ihora ihagaze, iya yatanze. Twese tuvuge haleluya. Irahagaze ngo iyasohore, irahagaze ngo iyashitse aho yavuze.
Tia yohereza ngazagarurwe n'abagore cyangwa abagabo. Tubishoboka. Ndiya yohereza ngazagarurwe n'inzuzi n'imisozi byarabiruta. Rwose. Ibyo ntibyagarura isezerano ryayo kuri wewe. Tubishoboka. Izabisohoza rwose. Izabisohoza rwose. Ukiamini utaziona. Rwose uzayabona ibyo Imana yavuze bizasohora. Ndakubwira ngo Rehoboti ya uzayigeraho neza. Uzaba muri gakondo ya uguwe neza. Imyaka y'uruzerero Uwiteka yigukureho. Tugiye gusenga uyu mugoroba dusenya imyuka y'uruzerero. Duhagarika imbaraga z'imyuka y'uruzerero. Kugira Imana itugirire neza idukize imyaka y'uruzerero. Ugire Rehoboti yawe udahora za siti na za eseki zande ngahe ziragupfanyu zivuyemo zigize gutebene uko dukeneye ko imyaka y'uruzerero ishirwa hiherezo. Ukagira Rehoboti yawe ugomba kubaho. Ukagira gakondo ya ugomba kubaho kubamo. Utahora ugendagenda nk'inzererezi ahantu hose utagi. Oya dufite imana ishobora byose. Tamusi numwe yigeze burukwigira ndagishobora kuyihindisha umushitsi. Uwiteka n'urutare rutamenwa, ni rw'abakiranutsi bose bubatseho. N'ayandi hose n'umusenye, Imana ntihutiraho, gahunda yayo mbihinduke. Haleluya. Zigaragara kumanya wayo. Reka we, reka gukubita hirya no hino. Hagarara ku isezerano. Iyabikubiye niyo kwizerwa. Kwizera ndikureba kubindwe. Bigaragarira amaso yomo. Nicyo cyatumye Dawidi yicisha Goliyati. Ibuye rimwe ryitwaga kwizera. Tibishoboka yuko utizera ko yanezeza Imana. Yego izo roni gitondo Yesu aravuga ati Mana wanjye dutinye. Witinya mwana w'umuntu, dore naguciye nk'imanzi mu biganza. Uwiteka n'urutare rutamenwa, ni rw'abakiranutsi bose bubatseho. N'ayandi hose n'umusenye, Uwiteka n'urutare rutamenwa, ni rw'abakiranutsi bose bubatseho. N'ayandi hose Mana nyiringabo twizera. Mana igitare cy'ibihe byose. Mana itavuguruzwa ngo yibeshe. Mana idashukwa n'ibihe. Mana ikora ishakiye. Mana irinda isezerano ryayo ku bantu bayo. Yego abanzi ni benshi. Abagome ni benshi.
abashumba bigerari ntibacacetse kurwanya abana b'Imana babambura za eseki na za sitina ari kuri Imana ya Rehoboti uri Imana ya Rehoboti uri Imana ya Rehoboti uri Imana ya Rehoboti uri Imana ya Rehoboti igeza y'abantu bawe mano zatugezayo mano zatugezayo niki cyatuma utaduha gakondo n'amariba yacu yinaha waratwemereye n'ubugingo budashira bw'iteka tuzabamo n'ijuru ry'amajuru rihenze kurusha ibihenze byose byo mu isi wariduka twimiki hano ku butaka wa mana ndasenya imbaraga zose z'abashumba bigera imigambi yabo no gutoteza no gukurikirana no guhangana no kurwanya no gucogoza no gupfobya no gutesha agaciro no gusubiza inyuma iyo migambi ndayisiba mu izina rya Yesu iburizwe mu Burundi umuntu wese yinjire Rehoboti ye umuntu wese abe muri gakondo ye abe muri gakondo ye abe muri gakondo ye ndasenya ndahagarika iminsi y'uruzere imyaka y'uruzere imyaka y'uruzere turayihanaguye mu izina rya Yesu turayishogoza turayisenyura ituve imbere umuntu wese agire Rehoboti ye agire gakondo yagomba kubamo mani kora bikemera we mani tabara ikanesha mani rwani gatsinda mani bohora bigafata mani birema bigakomera ayaso ayaso ndabyumva mu isi y'umwuka ko abantu bawe bari mu masezerano bategereje za Rehoboti zabo na za gakondo zabo uruzerero rugakurwaho ndavuze ngo umwaka ubuyu ukwezi kubuku ko gutangira gukuraho iminsi y'uruzerero gutangira gufunga intambara zose z'abashumba bigerare mana tangira uremye fukuriri ba Rehoboti mana fite ibyishimo mu mutima byo kubona abantu ugiye gufukurira ma Rehoboti ya aho bazavoma badatonganye aho bazavoma badahanganye haleluya aho bazavoma badasakuje abazavo batuje we batuje baguwe neza bikore Yesu lela mfonega la kaya lela mfonega atua mambo wazi Yesu ndakumva mwami wababa ndakumva gitare cy'amahanga ndakumva imbaraga yabe ndakumva rukundo rwiteka ndakumva sambi tarumbya we ndakumva soko imara inyota ihoraho lela fonia ndasenya za sitina na za esiki zikurweho Rehoboti zabo sokimari nyota sokida kama hahirwe umuntu wakumenye Yesu we hahirwe umuntu wakumenye Sokimari nyota sokeda kama ahirgu mundu wakumenye Yesu.
soe ahirgum soki marinyota soki marinyota soki da kama ahirgum onua come yesoe ahirgum onua come ah yes so ah bikore yes bikore mna bikore soki da kama we soko yibyishima we soko yubukire buhoraho soko ya mahoro yibihe ni wewe mukuru nyiri bihe Daniel yavuze wicaye kuri vora yibi ubitwari ushaka mwami we ndavuze ngo vora yiyu mwaka yerekeze kuri aba bantu bahure n'ubwiza buruta ubundi bahure n'imbaraga zirenze izindi bagendererwe n'umwami w'abami ndivora gusa ibihe uhindura abana b'Imana bakagirirwa neza amahirwe n'abakabasekera ibihe byiza bikaza guhembuka koma umwuka bakuzura imbaraga Yesu we bakuzura ubutsinzi bukomeye mwami we bakuzura icyubahiro n'ubwiza butangaje mwami we amahirwe twari dufite soki marinyota soki marinyota soki bakama ahirwe umuntu wakumenye Yesu we ahirwe umuntu wakumenye soki marinyota soki marinyota soki dakama ahirwe umuntu wakumenye Yesu we ahirwe umuntu wakumenye umugisha bera bose ndabyumva mu isi y'umwuka kuri kubohora no gukiza guca ingoyi n'uburetwa amariba yose y'intonganya uhaye bacomorayo ukuboko kwiza gutangiye kurema Rehoboti y'abana b'Imana ubwiza butangaje aho baza ngo Esa Isaka wajyaho yororokera buri muntu wese niyambuke ageraho yororokera muri gakondo yo kororoka mu bwiza bwo bororoke mu mwuka bororoke mu mubiri bororoke mu butunzi bororoke mu isi y'abantu ubagwize mu izina rya Yesu ubakoreho imirimo ikomeye ngutuyabera bose n'imiryango yabo ubarinde kandi witamura urukora ibikomeye alalala kaya forega ndabumva we bamwe bari kura abandi bari hafi mumaze imyaka mu ntonganyi rwose ariko nyumve neza umva ubuhanuzi bw'uyu mugoro igihe cy'uruzerero n'intonganyi cyawe kirarangiye mu izina rya Yesu kirarangiye mu izina rya Yesu ugiye kubaho utuje habe n'ibyawe ubayeho nk'ibitari ibyawe ibyishimo by'iwawe ntabihari ariko biraje ugiye kubaho uvomira iba ryawe kandi mu mahoro naho wororokera ukuboko k'Uwiteka umwete w'Uwiteka ni uzasohoza ibyo ubuzima bwawe tegereza wizeye tucika intege mu cimbo c'amarira hindura utangire kwishimira ibigiye kuza bitaraza niyo system nyamuka kwishimira ibigiye kuza bitaraza nicyo kimenyetso cyonyine cyerekana ko
wabihawe ari ibyawe rwo ibyo byakira ubyemera ubyandike igihe cawe kiraje ndetse kirasohoye ngubona impinduka zizagutungura gusa zizagutekinike zaranze ariko ibindi byo bizagutungura bizakorwa mu buryo bw'ubufindo data urahambaye uri mwiza mwiza Yesu we numva mbuze uko nabivuga uri mwiza Yesu we reka nabivuge kore mwiza Yesu uri mwiza uri mwiza uri mwiza Ori mwiza Ori mwiza Reka nabivuge Ori mwiza Yesu Ori mwiza Ori mwiza Zamala icyubahiro ku mirimo myiza yose ukora ntako dufite twabivuga ku bwiza n'ineza yawe mana ihindura ibihe ama ibigeragezo ntibibiherezo ry'ubuzima umwana w'imana agakomeza bikazaba ubuhamya bikazaba ubutsinzi bikazaba icyubahiro bikazaba Uri mwiza Yesu Uri mwiza Uri mwiza Tugukomye amashyi kugira neza kwawe n'ubwiza butangaje Ngahegira neza be Dusabiye amaturo tugiye gutanga imbere yawe Uyahe umugisha uyakire yishimire abimbarutso y'ubukire n'ubutunzi abe ribibuye byo gufukura Rehobot irituro rihinduka isuka yo gufukura iriba rya Rehobot mana we mana bikore Wabera bose umugisha kandi ubagire neza. Itamurure isi yose ibibone. Babone imirimo y'amaboko yawe. Bamenye ko uri Imana itabesha. Iyerekane Mani. Tamurure
isi yose ntuyore babona iwe babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri mani tamurure mwami we bamenye kuri mani itabesha tamurure yesu we alelela kaya bamenye kuri mani itamurure yesu we bamenye kuri mani itabesha etamurure isi yose kubone bonewe babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri mani itabesha iyerekande iyerekane mwami tamurure tamurure isi yose kubone babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri mani itabesha iyerekane iyerekane mwami tamurure tamurure isi yose kubone babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri mani itabesha iyerekane iyerekane mwami tamurure tamurure isi yose kubone babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko uri mani itabesha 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 iyerekane iyerekane mwami tamurure tamurure isi yose kubone babona imirimo y'amaboko yawe bamenye ko taho wigeze ubesha ntuzanabesha kuko uri Imana yacu itamurure muri iri joro n'uyu munsi kuba ari ku manywa ubiyere kukundi gusha ukora imirimo ihambaye mu bantu bawe ngahishimire guterana kwacu wishimire gusenga kwacu hanyuma uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urisohose ntirizagenda ubusa ridakoze umurimo wishimire amaturo yacu wishimire gukora kwacu uri inyuma y'ijambo ryawe ibyo wasezeranye Yesu no kubikora Yesu uzabikora inyuma we uri inyuma y'ijambo ryawe ibyo wasezeranye Yesu no kubikora Yesu uzabikora uri inyuma y'ijambo ryawe ibyo wasezeranye Yesu no kubikora Yesu uzabikora uhabwe icubahiro n'ibyaremwe byose twebwe turiteguye n'umuryango wacu kugushimira ibihe byose byo kubaho kwacu uduha imbaraga uzadushoboze kubikora uko bishaka kugeza ku iherezo
ndagushimiye gitare we kuri kumva hari abantu kijije ngwara zari zarabomyeho hari abantu bohoye ndambuye ikiganza ngindwara zose ziburirwa irengero muri iki kiganza ubuzima bwiza impinduka igitangaza keneye agihabwe mu izina rya Yesu mu masaha 28:28 ubukozi igitangaza kuri uyu muntu ndabisenze kuko umwuka binyoboye bimubeho ku bw'izina rya Yesu urakoze kumukijije amen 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 murakoze imana ibaho umugisha guterana kwiza ibaho umugisha kumva kwanyu kwiza ibaho umugisha ku maturo yanyu ibaho umugisha guterana kwabera imana ibarinde murakoze tuzasubira kuwa gatanu kuwa gatanu masaa 10 n'igice tuzatangira hakiri kare kuwa gatanu karibu kuzabana natwe mujye mudufasha gutumira n'abandi ubwiza bw'igiterane no gutumira kugira ngo tukibanemo n'abandi benshi umugisha amahoro ubuntu bwa Yesu Kristo bubabeho nubwo ndashoboye kubahobera aho muri mwuka wera bampoberera aho muri mwuka guhoberera ijoro bitume wumva ikintu gisha muri iri joro umwuka guhobera agukore ikintu gishira ijoro ndumva nari guhobera abera ariko iyo bimeze gutyo aba ari umwuka w'imbaraga n'imbabazi uri ku bantu uja gukora ikintu ku buzima bwabo abahobere mu izina rya Yesu murakoze nahe naho kuwa gatanu hirya y'ejo famiye imana ibaha umugisha namwe mukunda kuba imbere y'imana umugisha utakama muri abana beza mugane babivuga amen.